yakoze kuri serivisi y'amazi n'isuku. Abaturage baza kugaragaza yuko hari ikibazo cy'amazi n'isuku. Nibwo hari umushinga uje gucukura za nayikondo, ariko wenda mpereye nko mu mudugudu ntuyemo, umudugudu wa Ndama ya mbere mu kagari ka Rwikiniro, ni umudugudu mu by'ukuri ufite ikibazo cy'amazi, aho usanga za metero 500 umuturage ajya kuvoma amazi no kuzirenza arazirenza. N'ayo mazi bavoma usanga ari amazi basangiye n'inka n'ihene, ari n'aya mazi amanuka kubera imvura y'ibidendezi. Mbega abaturage niyo bavoma inka niho zinywera muri ayo mazi, ugasanga hari n'abaturage bamanuka bakajya kogerezamo amamoto. Mu by'ukuri muri uwo mudugudu, muri uwo murenge wa Rwimbogo mu kagari ka Rwiki, mu mudugudu wa Ndama ya mbere, dufite ikibazo cy'amazi. Hari nayikondo zari zahacukuwe, ngira ngo hari tumaze nk'umwaka haje rwiyemezamirimo iyo nayikondo aza gusa naho ayangiza, ariko hashize umwaka nta mazi dufite. Aho iyo tugerageje kugira ngo tubone amazi meza, ijerekani y'amazi igurwa amafaranga 200-300. Barayishe bubaka ikigega, baje kucyubaka nta mwanzuro twabona. Mbere turasaba yuko mwazatubariza akarere ikibazo cy'ayo mazi kiyo nayikondo yapfuye, tukaba abaturage ba Rwikiniro bakaba bagiye kwicwa n'inzoka. Murakoze. Nitwa Harema Jean Paul, nk'abantuye mu karere ka Gasabo, umurenge wa Kinyinya, hano mu mujyi wa Kigali. Mfite ikibazo gisa nk'igitekerezo ku byerekeye cyane cyane muri iri terambere turimo mu mujyi wa Kigali, byerekeye n'iyi miturirwa yubakwa. Ari ingamba leta yafashe ko buri muturage cyane cyane mu mujyi wa Kigali ko bacukura ibyobo by'amazi. Mu bushakashatsi twakoze twasanze biriya byobo ntacyo bisa nkaho ari amazi, ntacyo amariye abaturage, kandi akenshi wareba ugasanga azana umwuka mubi. Ese nta buryo hakwigwa inyigo ku buryo cyane cyane iriya miturirwa ababyubaka ba rwiyemezamirimo bajya bubaka n'ibigega bifata y'amazi, bityo y'amazi akaba yagira akamaro akoreshwa cyane cyane yenda nko mu gukoresha amapompe ku buryo yakorwa mu matoilette yenda no kuhira indabyo n'ibindi. Nako kabazo gato nayifite. Murakoze. Presenters bavuze, ndumva ikibazo cy'amazi mu Rwanda ntago ari ikibazo cyo kuvuga ngo nta mazi dufite. Planning niyibura. Hari uwavuze ati bajya kubaka imidugudu bakayubaka ahantu amazi ari kure. Abantu baba bate involved bajya gutura aho hantu mu kumenya aho amazi azava kugira ngo noneho bayabone vuba. Icyo ni ikintu gikwiriye kwigwaho. Noneho ibyo byose byajya gukorwa bigakorwa bashyira mu ngamba ikintu cy'amazi. Ikindi cya kabiri ni ukuvuga ngo amazi meza na yahi, ntabwo ari ayandi dukura kuri rubinumwa, kuko nayangaya ntabwo wayakuraho yanywa. Barakubwira ngo banze uyateke, ushobora gusanga nayo atari meza. Dufite ubuhe bumenyi bwo kumenya amazi meza, kuyatunganya kugira ngo ayo mazi abe meza, nubwo wayafata ukayanywa ntakurwaze. Ikindi ni amategeko. Hari umuntu kuri telefone? Alo Huguka? Aho yagiye cyangwa mwakomeza? Ikindi ni amategeko. Sinzi amategeko ashyiraho EWASA uko avuga, hashobora kuba ariyo yonyine yemerewe kubitanga amazi, igurisha amazi, bigazana imbogamizi nini mu bantu bashobora kuba bashaka gushyira amafaranga mu mazi kugira ngo bayagurishe. Ibyo bishobora kuzana ikirero, nuko ari umuntu umwe bumva ko ari utanga amazi kandi ayo mazi ataboneka. Kuko no muri Kigali usanga hashobora kumara n'icyumweru hari ibice bya Kigali bitabona amazi. So ikibazo cyo dufite ubu ntabwo ari ukubura amazi, birenze kubura amazi,
bikajya mu mategeko, bikajya ku planning, bikajya ku distribution, abantu ugasanga niho baburira kugira ngo barebe, twebwe tukavuga ngo nta mazi ahari, kandi imisozi yose usanga hasi yayo hari amasoko. Murakoze. Iyo mu dukombe n'ibihaga, ikintu cya mbere yabanzaga kureba ni ukuvoma hafi, akavuga ati hari ahantu nzavoma hafi, inka yanjye izanywa hafi, bigatuma ahantu hatura. Ariko noneho mu mihindukire ya politiki yo gutura ku midugudu, hari abantu bakinangira kuva iruhande rw'aya mazi kubera ko abona ahagiye kujya abahabanje bafite ikibazo cy'amazi, bikaza muri bya bibazo nyine usanga abantu mu kugenda urugendo rurerure n'ubundi bagishaka amazi bigihari. Ikindi, hari gahunda ivuga ko ubu ngubu nta ngengo y'imari ishobora gukora za kano, ntabwo bashobora kujya gukora kano kandi bariho bahavana abaturage. Noneho rero mu kano, muri za kano nyinshi zari ziriho, ugasanga izo zarapfuye, nta muntu uri wazitaho kubera ko n'ubundi babona ko ari kuhata amafaranga y'ubusa, ko ntabwo bajya gukora kano kandi bariho bakura abaturage ngo bazamuke ku midugudu. Hari ahantu hagaragara amakano dufite mu midugudu nk'ingahe, ibiganiro byabayemo mu murenge wa Rusenge, akagari ka Raranzige, muri 2011, nk'umudugudu wa Karimba n'Akabacura, ni imidugudu isa niyegeranye, ariko hari uburyo nanone usanga amazi yagiye akorwa na Pepapusi muri 2010. Ahantu henshi amazi yagiye ajyana ku dusantere, ahantu hari isoko, ku bigo by'amashuri, ahantu mbega hari ibigo, ariko aho abaturage batuye mu midugudu, umuyoboro ukaca wigendera, usanga nyine yindi santere iri hirya yaho. Icyo nacyo kikaba ikindi kibazo, kuko usanga begereye ya santere nibo babandi bakeya babasha gukoresha za metero nke, abandi n'abandi bashaka gukoresha amagare kugira ngo bazagere aho amazi ari, kubera ko ari no ku mihanda. Ibyo rero nabyo bikaba biri mu bintu bituma hari abantu benshi bataragera kuri ya mazi, kandi hatangwa raporo y'uko amazi yatanzwe na Pepapusi. Aho naho niho hagaragaye nk'ibyo bibazo. Bivuga ngo muri ya makano rero tubona arenga 12, hari kanimwe abantu bashobora kurenga umusozi ayisanga hayo mazi, hakaba harimo n'ingaruka zigaragara yuko iyo amazi abaye amwe, harimo n'abatayavoma, agategereza kuza kuyavoma nijoro nta muntu uhari kugira ngo batamubyiga. Ikindi ni uko usanga nanone nk'ayo mazi yo bari kuyabyiganira, hari amakano usanga yaruzuye amazi hasi, uko babyiganira zana ijerikani niko ayadashye hasi ntiyongera ngo ayamene, n'ubundi ayavomera ahandi, ugasanga yavanze yaba amwe yo hejuru. Kubera iki? Kubera imibyigano. Cyane cyane ibyo nkaba ari byo bibazo nashaka kugira ngo ngaragaze yuko hari ibyakozwe, ariko ku buryo abaturage batabona ko byakozwe mu buryo babishakaga. Ikindi nanone navuga nk'imbogamizi zikunze kuboneka, leta irakora uko ishoboye, uko ariko kose biragaragara yuko leta ikora uko ishoboye kose kugira ngo abaturage bagire ibikorwa bagezwaho by'amajyambere, ariko hari imbogamizi zigaragara mu bantu bakunze gufata ayo masoko. Abantu bakunze gufata ayo masoko yo gukorera abaturage ibyo bikorwa by'amajyambere, usanga kubakurikirana nicyo kintu mbona gisa naho nacyo kibura. Nukuza agakora ikintu, nanone ugasanga nta garanti gifite, kubera ko araza akakikorera kubwe. Hari ibintu byateye ubu ngubu byatangiye bubaka imidugudu, ariko no kuvuga ngo iyo midugudu ntirarenza, hari itararenza imyaka 5, hari itararenza 2, hari itararenza 3, hari itararenza n'umwaka umwe n'igice. Ariko ikigaragara ni uko hateye ibintu byo gufata ibitaka byo mu kabande byitwa nyiramirishyo, bakayivanga n'amasima. Noneho ya sima wewe kwibwira ngo bariho bari kubakira inzu bashyizeho isima, ariko no kuvuga ngo ayo nyiramirishyo nihindura isima kugira ngo bagire ngo ni isima. Mu minsi mike barangije, nyuma y'ukwezi cyangwa umwaka, iyo imvura iguyeho igenda ihunguramo ya micanga. Iyo imaze guhunguramo ya micanga rero bigaragara ko inzu isigaranye igitaka kimwe cya mbere. Kubera iki? Kubera ko baba bashaka kwibira amasima ngo bagaragaze ko bateye amasima. Gukurikirana rero abantu nabo bari ku masoko ya rwiyemezamirimo, nabyo ugasanga nta ruhare bari rwaboneka. Nkaba numvaga ko giye mu bintu byose byagakorwa, leta ishaka ingamba zose ko ibintu byakorwa, ariko yige no kuri iki kintu cyo kugira byibura nk'umuntu waba bihagarariye byibura mu murenge, ariko no kuvuga ngo nimba umuturage nyuma y'uko bamukoreye ikintu kikaba cyangiritse abimenyeshe uwo muntu ndetse anabibazo. Bijya bigaragarira no mu kwambura abaturage ba rwiyemezamirimo bakigendera,
kujya kubaza umuyobozi w'umurenge ngo umuntu yarakwambuye, rimwe na rimwe ntibabazi naho yaturutse, usanga yaturutse mu ntara y'uburasirazuba, yaturutse mu ntara y'uburengerazuba, yarangije arigendera, kuzamushaka bikaba ibibazo. Nkaba numva rero rwose cyane cyane nashimira ibiganiro, kuko nyuma y'ibi biganiro nge nabonye hari umusaruro uvamo. Mpereye ku kiganiro giherutse kuba mu mwaka ushize muri Serena Hotel cyerekeranye n'ubuzima, nyuma y'uko tuhavuye ubuyobozi bwose bwaricaye, ndetse umuntu wese utaruzi ko hari ibibazo bihari, bose babona ibibazo noneho batangira kubona noneho babihera, ku buryo hari impinduka yabaye ku rwego rw'ubuzima. Nkaba numva rero ko no kuri urwego rw'amazi rwose numva nyuma y'uko tuvuye aha ngaha abenshi bariho barabyumva, ari abayobozi barabyumva, abaturage barabyumva, ndumva hari ikintu kizahinduka. Ikindi nifuzaga nuko nyuma y'uko dukoze bino biganiro hakabaye igihe cyo kongera guhura bakareba ese muri ibi ngibi twavuze ikimaze kugerwaho n'iki yasigaye iki, nk'aya mibare twavugaga ngo 100%. Hakabaye ikindi gihe cyo guhura tukareba se nyuma ya 71 twari dufite, byibura bamaze kugera kuri 80 nabahe, abamaze kugera kuri 99 nabahe, ese abamaze gutanga abandi 100% nabahe. None icyo gihe hagasigara hagaragara aho ingufu zikwiye kujya. Murakoze. Murakoze. Nitwa Jean-Louis Kagahe, ndi umunyamakuru mu bijyanye n'isuku n'isukura ry'ayo mazi, cyane cyane no mu byo nakwita captation y'amazi, cyangwa niba ari kuyakurura cyangwa se mu kuyacukura aho yababuze. Nageze kubiganira n'umwe mu batanze ibiganiro, ndavuga nti nk'ahantu iyo mfashe urugero nabonye ku ikarita akarere ka Gatsibo. Akarere ka Gatsibo gafite munsi ya 40%, munsi ya 50% ku gipimo cyo kugira amazi meza, ariko ibyo bikaba byakumvikana nk'aho ari ahantu hataba amazi, ariko bwajya hatarashira iminsi 2 ukabona ikidamu gitungutse hari amazi aza y'ibitendezi, ukumva ngo hari habonetse amazi. Ndetse waganira na bamwe mu nzobere bakababwira bati aha ngaha mu Mutara ni hejuru y'amazi, bagendeye kuri biriya biyaga biri hirya no hino mu Kagera naho hakuno no mu Bugesera. Rero nkibaza ese ubundi nk'uko icyo kibazo kiri mu rwego rw'ingufu muri energy, aho abanyamahanga aribo baza kubikora bakanahenda ya mafaranga ngo tubura, ugasanga na menshi agenda kuba expert b'abanyamahanga. Ese mu rwego rwo kusupplying amazi na sanitation, icyo kibazo nta gihari cyo kuba tudafite izo nzobere? Noneho yewe nkaba na proposa n'umuti, nubwo nkibajije niba amabursa atangwa kubajya kwiga za plomberie, gutunganya imiyoboro y'amazi mu mazu mu mujyi bakageza Singapore, akajya kwiga akabona bursa bajya kwiga gukora mu mahoteli za service, kuki hatabaho izo burse zo guha abo bantu mu bijyanye na energy, mu bijyanye na sanitation? Hanyuma noneho ikibazo cy'amazi ko ari cyo kibazo, ko ari cyo fundamental ku buzima, amazi ko ari ubuzima, kuki numvise mu biganiro havugwa yuko leta yashize ingufu muri transport, abantu bagenda ku maguru banyoye amazi meza? Murakoze. Nagira ngo twavuze yuko cyo mu kagari ka Nyanza yuko kiza kugarukwaho, buriya uwatatse ikiganiro naboneka kiraza kugarukwaho, ariko hari undi wavuze ati kuvuka ngiriwe ati ndi Jean Damascene Inyamagabe mu murenge wa Cyanika, akagari nawe ari i Kanyanza, nawe aravuga ko bafite ikibazo cy'amazi meza. Hanyuma noneho hari uwatanze indi SMS uri mu karere ka Nyabihu avuga ati ibyaro ntabwo byitabwaho kandi bifite amazi, ahubwo akoherezwa mu mijyi mbere y'uko ahabwaho kubayaturiye. Aratanga n'urugero aho avuga ngo amazi yafatiwe mu murenge wa Mukamira akoherezwa mu mujyi wa Musanze. Aya namwe avuga yaba yaratanzwe abo muri Nyabihu ntayo bafite. Akongera agatanga urundi rugero rw'amazi ya Rubindi ngo yenda koherezwa mu mujyi wa Kigali abayaturiye batari bayabona ku buryo buhagije. Undi yavuze ati nuka mwiriwe ati ndigwa buhungu Nyamagabe, abantu b'Inyamagabe bakomeje rwose dukurikira mu murenge wa Cyanika nawe ni hari, akagari nawe ni Nyanza, ati nabo bafite ikibazo cy'amazi, bavuga ko bakeneye
amatanki ndetse n'ibijyanye baracyavoma ibinamba ngo barinde inzoka indwara zishobora guturuka ku mazi mabi. Muratwihuguka ndabona ntabwo aba bose n'ab'Icyanika Nyanza bafite ikibazo kimwe ngira ngo hari muraza kubikomozaho. Hanyuma n'abari ku murongo twababwira yuko abadukurikiye mushobora kuza kuduhamagara kuri 0726 nasaba Bwana Kabarisa akagerageza kubisubiza nubwo yemwe byarebaga Albert cyane, ariko nkafite icyizere yuko n'abagenzi be bamwegere baza kumwunganira. Iby'amazi usanga nta gahunda ihari kugira ngo dushobore kuyabungabunga cyangwa se dushobore kuyarinda. None se niba tutayabungabunze ugasanga amatungo nayo agiye kuyanywa, ugasanga nta gahunda ihari kugira ngo amazi abanza ahabwe abantu, bizagenda bite? Nta wundi rero tugomba kubibaza. Amazi niba ari amasoko yacu, niba ari isoko dufitemo uruhare, tugomba gushyiraho gahunda, tukashyiraho amakomite, tugashyiraho uburyo bwo kugira ngo dushobore kuyarinda. naho ubundi niba tutabyikoreye se bizakorwa n'abandi. Ni ibintu tureba twese, aho mwese muri ku masoko cyangwa se aho n'abo bose bari kutubaza ibibazo, bagomba kumva ko bafite uruhare kugira ngo bashobore kurinda ayo mazi. Ni ikibazo kitureba twese. Niba tutayarinze, ihene ziyajyemo nyine, inka ziyajyemo, cyangwa usanga abandi bantu baragiye barayanduza. Ni ukuvuga ngo rero hagomba kujyaho uburyo bwo kurinda ayo mazi, hakabaho gahunda kugira ngo inka ziyabone, hakaba n'ubwo habaho gahunda kugira ngo bakoreremo ibindi bashaka gukoreramo. Naho niba tutabikoze, byanze bikoze bizaba akajagari, usange amazi nyine aranduye. Ni ukuvuga ngo rero aho turiho twese tugomba kumva ko dufite uruhare, tugashyiraho uburyo bwo kugira ngo dushobore gutuma ayo mazi tuyabungabunga. Ibyo by'amazi bakavuga bati bese kuki abubaka muri Kigali batashyiraho amatanki? Ibi ni muri gahunda ya leta yuko abantu bose bubaka amazu muri iki gihe tubasaba ko bashyiraho amatanki yo gufata amazi y'imvura. Ibi birafasha cyane kubera ko imvura iragwa ugasanga yatwangiriza. Tukaba rero dukangurira abantu tubabwira ko niba cyane abubaka amazu bose bashyiraho amatanki, bagashyiraho imireko, bakamenya gufata amazi y'imvura. Nk'uko bamwe mwari bimaze kubivuga, mushobora kuyakoresha no mu isukura ryo mu rugo, cyangwa se bakayakoresha no mu busitani baba bafite. Uretse no kuyashyiraho ayo matanki, bashobora no kuyafata bakubaka ibyobo bakayashyiramo ikuzimu, bakayabikamo, noneho bakaba bayakoresha mu busitani bwabo. Ni ibintu bikorwa, ni ibintu dukangurira abantu, kandi ibintu biri muri gahunda ya leta, kandi ni ibintu tubasaba kugira ngo mwitabire kugira ngo mujye mufata amazi y'imvura. Hari ibindi bibazo bijyanye nuko wenda Ewasa ariyo itanga amazi, ngo ndaza kureka Albert bisobanure, ariko icyo nzi nuko hari n'abandi batanga amazi nko mu majyaruguru. Hari amakampani yatangiye ngira ngo atanga amazi, ariko Albert aza kubisobanura neza. Ikindi kibazo hari ikibazo cy'uko nyine imidugudu ijya ahantu hatari amazi. Twari tubiganiraho, birumvikana ko mu rwego rwo gupuraninga, mu rwego rwo gukora puraningi neza, twifuza ko ari abakora imiturire, ari abafite ibikorwa biremezo by'amazi cyangwa se ibindi bikorwa, bakwiye kujya hamwe muri kadiri twari tubabwira bya approche integre, bakareba ahantu hari amazi, akaba ariho wenda bashyira imidugudu. Tukaba twifuza ko ni process igomba gukomezwa ikajyaho kugira ngo abantu bumve ko bagomba gukorera hamwe, bakashyira ibikorwa remezo hamwe, bagashyira imiturire, bagategurira aho abaturage bashobora gutura, bakabashyira nyine ahantu hari ibikorwa, hari amazi. Ntabwo byaba byiza ko abantu bajya gutura ku midugudu hejuru y'imisozi, aho ugasanga none ikibazo cy'amazi kiravutse. Ariko ikibazo kirazwi ko ubushobozi nyine bukiri buke mu nzego nyinshi, cyane mu rwego rwa tekinike, ariko nyine nk'uko tubyifuza kugira ngo tuzashobore kugera kuri iriya ntego yo kubona amazi meza, birasaba kongera ubushobozi. Hari za gahunda rero nyinshi zinyuranye mu mashuri, muri za universite zijyanye no kugira ngo bongere ubushobozi. Hari porogaramu ya masters
yo mu rwego rw'amazi iri muri Université Nationale y'u Rwanda, hari za porogaramu muri za KIST zijyanye no kwigisha ibijyanye n'imicungire y'amazi, hari no mu yandi mashuri menshi anyuranye. Birasaba komeza tukumvikana tukareba ko gahunda zijyanye n'amasomo, gahunda zijyanye n'imicungire y'amazi, gahunda zijyanye no gushyiraho ibibazo by'amazi zajya zireba nyine zikurikije uko ibibazo biteye. Abanyeshuri bakajya biga gusa ngo bige batazi gahunda cyangwa se biga mu kirere, ariko nibura bakiga barebye bakurikije ibibazo by'ahantu bari kugira ngo bashobore kubyumva, bashobore gufasha gutanga ibisubizo. Umudugudu witwa Nyanza bafite ikibazo cy'amazi. Mu murenge yenda mbere uko tugera kuri uwo mudugudu wa Nyanza, nagira ngo ngire icyo mvugaho gatoya ku murenge wa Cyanika. Muri Nyamagabe cyo kimwe na Nyaruguru bafite umushinga wihariye wo kuri utwo turere twombi witwa FEA cyangwa se ikigega cy'amazi n'isukura. Icyo kigega rero gikora muri utwo turere tubiri. Umurenge wa Cyanika n'umwe mu murenge badafite ikibazo cy'amazi, cyane cyane mu bice by'icyaro. Bafite amazi ku buryo barenga 90% muri uwo murenge. Ahari ikibazo cy'amazi Nyanza ni hano hafi mu mujyi wa Cyanika. Ahangaha ikibazo yenda ni gusaba ishami rya EWASA rikajya ribakwegera amazi bashyira mu nzu, ni abonoma bafata nk'uko na hano mu mujyi bayifata muri ako gace ka Nyanza k'umujyi. Aha rero Damascene na bagenzi be icyo nababwira ni uko bakwegera ishami rya EWASA rya Nyamagabe, noneho bakumvikana uburyo bagomba kogereza amazi mago yabo. Ikibazo cya kabiri ni cyatanzwe na Mark Ramba, abaze yiba EWASA ariyo yonyine ifite icyo nakwita monopole yo gutanga amazi. Ntabwo EWASA ariyo yonyine ifite monopole, n'abandi bose babishoboye bujuje ibyangombwa bisabwa n'amategeko amazi bayatanga. Mu mwaka w'1999 niho itegeko ryahaga icyitwaga electrogaze muri icyo gihe, niho itegeko ryahaga monopole icyitwa electrogaze gutanga amazi, n'iryo tegeko ryavanyweho. Iryo tegeko ryavanyweho rivugururwa ryemerera abantu bose babishoboye bujuje ibyo amategeko asaba ko batanga amazi meza. Yavugaga yuko yongeyeho yuko ngo babagejejeho amatanke ibigega hamwe n'imiyoboro muri 2006, ariko na n'ubu ngo ntibarabona amazi, kandi ngo byubatse ibi bigega byubatse mu mirima yabo, nabwo ngo batahawe ibijyanye n'ingurane, bati twabuze amazi tugura n'ingurane y'amasambu yacu kuko twabonaga ari ibikorwa by'inyungu rusange. Sinzi nacyo mwaba mukizeho. ngira ngo kubaka ibigega n'utanga amazi sinzi ko byanumvikana cyane. Cyakora ikibazo kibaje kuri radiyo gutya sinzi ko umuntu yakifata nk'ihame mu gihe atari aho hantu ngo abone neza uko bimeze, bitavuga ko mpakanye icyo avuze. Ariko icyo tuzakora ni uko tuzohereza ishami rya EWASA Nyamagabe rimuri hafi, noneho rikareba icyo kibazo tukagishakira igisubizo mu gihe cyaba gihari.
uriya w'inyaruguru wakivuze yavuze ko n'amazu yubatswe nayo byagenze gutyo, ariko se ko ayo mazu ari ayanyu uwo mu nteko z'abaturage abaturage nibo bihitiramo abagenerwabikorwa b'ibyo bikorwa cyane cyane nk'ayo mazu. Abo bantu kuki bo bataba ijisho y'imikorere myiza? Dukanguke rero, ibintu ni ibyacu ntabwo ari ibya leta. Leta ni vague rwose, bivuze ngo ni leta. Leta ari ninde? Leta ni Tadeyo, leta ni wowe, leta ni twese. Icyo gihe rero ntukabone ishuri ryubakwa nabi ngo ubone umuyoboro w'amazi wubakwa nabi ngo uceceke. Wowe ugomba guhaguruka ukarengera uburenganzira bwawe, ko we n'aya mafaranga akoresha bamuhaye ava muri ya misoro yawe n'ayawe, saa ya leta ntabwo ari y'akarere. Nta mafaranga bagira, amafaranga bayabona ko tuyabahaye. Ndagira ngo icyo ngicyo kirakemutse, nabyo ni ugushyiramo ingufu abantu bakumva ko ibikorwa ari ibyabo, bagomba kubigiramo uruhare mu kubitegura, igihe birimo bikorwa bakabikurikirana, n'igihe babikoresha bakabikoresha neza kubera ko aribo ba mbere bifitiye akamaro. Icya nyuma ni umuntu wavuze ikibazo cy'inzobere z'abantu bakora mu mazi. Ahangaha ndagira ngo abantu b'i Kigali barazi ikibazo cy'abantu bita abaplombiye. Ni Kigali ari Kigali ariho abantu benshi bari, kugira ngo n'umuplombiye mwiza nabyo ni ikibazo. Noneho iyo ugiye ujya mu cyaro ho ibindi bibazo, abo bantu ntabariho ku isoko ry'umurimo, usanga ari bake cyane. N'abahari hari igihe usanga bagiye no kwikorera ku giti cyabo kubera ko gukorera abandi batabona amafaranga nk'uko bayashaka. Ni n'uburenganzira bwabo. Ariko ikintu ngewe nabona ahantu hazava igisubizo cy'iki kibazo ni muri politike iriho y'uburezi. Muzi yuko ndagira ngo n'ejo bundi mu mushyikirano Mineduc yabigarutseho muri presentation yakoraga. Ubu ngubu barashyira umuntu yavuga barateganya cyane kubaka amashuri y'imyuga bita TVET. Twebwe twasaba yuko muri uku gushinga amashuri ya TVET, aya mashuri y'imyuga, ko bateganya yuko hazaho ishuri rimwe muri buri murenge w'igihugu. Muri izo TVET bazashyiramo umubare ugaragara wa TVET zizakemura ibibazo bijyanye n'ubuzima bwa buri munsi bw'abaturage, harimo no gusana cyangwa se gushyiraho ibyo bikorwa byose bijyanye n'ibikorwa by'amazi. Ndagira ngo ibyo ngibyo bishobora kuzadufasha kuzabona igisubizo, ariko igihe kitari cyaboneka hari amahugurwa y'igihe gito agenda atangwa bahugura bariya ba Kanyamigezi, nabo bafasha mu bikorwa by'amazi mu gihe inzobere zabyo zitari zaboneka. Murakoze. Murakoze cyane. Nagira ngo ntunganire mugenzi wanjye Tadeyo kuri ibibazo bibiri bamaze kuvuga ku bijyanye n'inganda ziyungurura imyanda y'amazi zikaba zayikuramo andi mazi meza. Mu mwaka w'ibihumbi 2010, hashize imyaka 2, Banki Nyafurika Itsura Amajyambere ifatanije na leta y'u Rwanda niko bakoze details design, inyigo zinonosoye z'uburyo urwo ruganda rwakorwa ukurikije agace k'amazi ruzakira, amazi ava mu gace ruzakira. Inyigo nazo leta y'u Rwanda ifatanije n'Ubuyapani, inyigo zarakozwe, ubu raporo y'agateganyo yamaze gutangwa.
ubu icyo ikiro gikorwa ni ukureba niba izo nyigo zinonosoye za buri gace ko zimeze neza. Aha navuga ko ni tekinoloji ubundi hano mu Rwanda tudafite impuguke nyinshi zibizi cyangwa zibishobora. Byabaye ngombwa rero yuko nanone ku butwererane bwa leta y'u Rwanda n'Ubudage naho baduha impuguke zo gusuzuma neza niba iyi raporo yujuje ibyangombwa byatuma izo nganda zikorwa. Ubwo rero iyi raporo nirangira hazaba hasigaye icyiciro gikurikira cyo gushyira mu bikorwa kubakwa izo nganda. Ikindi ntunganira Tadeo ni ibijyanye n'abakozi bakeya mu mirenge bashobora kujya basana imiyoboro yononekaye cyangwa se kujya bahindura ibyononekaye nk'amabombo nk'amatiyo yamenetse. Nk'uko nigeze kubabwira mu gitondo, ni uko politike y'amazi n'isukura imwe mu nkingi ifite cyangwa igenderaho kugira ngo ishobore gutunganya neza urwego rw'amazi n'isukura, ni uko harimo kwigisha cyangwa capacity building y'abaturage bene ibikorwa kugira ngo bajye bashobora kubyikorera. Hari porogaramu y'igihugu yo gukwirakwiza amazi n'isukura mu cyaro PNR, mu cyiciro cyayo cya mbere n'icya kabiri mu kiro gikorwa bahuguye bakanyamigezi 261 baturuka mu mirenge itandukanye. Hari umushinga witwa PNR wo gukwirakwiza amazi n'isukura nawe mu cyaro, twaterwamo inkunga na Banki Nyafurika Itsura Amajyambere, nayo muri iyo gahunda yo guhugura bakanyamigezi yahuguye bakanyamigezi barenga 150. Abo bose bamwumva ko barenga 400, ariko biyongera no ku bari basanzwe ku buryo ni bakeya, ariko ni gahunda ikomeza kuko buri mushinga wose wo mu mazi ugomba kuba ufite icyo cyiciro cyangwa component ya capacity building yo kujya bahugura bakanyamigezi. Dukeneye benshi nibyo kuko dufite imirenge myinshi, dufite n'utugari twinshi, ariko ntabwo ari program, ntabwo ari igikorwa abantu bakora mu kwezi kumwe cyangwa mu mwaka umwe. Ni porogaramu ikomeza uko umushinga runaka ubonetse, haba harimo n'abakanyamigezi n'icyondo cyangwa se amazi yandi yaretsemo ari kuri nivo imwe, ijerekani yayitabye munsi mu mazi mabi ayitwa ko ari meza yo guturuka muri icyo gitembo, birasa naho biri kugira rimwe mu ijerekani. Iriya shusho iki twigisha ni iki? Twebwe wenda twicaye muri iki cyumba cy'inama, wenda n'abadukurikiye bagerageje kumva uko yabiteye bakurikije uko amaze kubivuga. Ni iki gituma nk'uriya muntu avomera muri kanisa kuri yabizi neza kandi ntaze rimwe, ntaze kabiri, ntaze gatatu? Ikindi kibazo umuntu yabaye mutoye cyangwa bakamushyiraho we icyo abamufashije kugira ngo ave muri kiriya kibazo ni ikihe? Ni ikibazo gikomeye. Ikindi kibazo wakwibaza ni kuki abantu twese muri rusange dutekereza ko ibintu byakorwa na leta yonyine, twebwe tugasa naho nta bitatureba, kuko no mu bitekerezo byagiye bitangwa uko za SMS zaje nubwo tutabashije kwakira uhamagaye, ariko baba bavuga bati responsibility baba bari kwisunikira ku wundi muntu uri ku ruhande. Mu by'ukuri turebye ese ikibazo kiri, bigaragara ko ikibazo kiri muri sensibilisation
mu kwigisha abaturage amazi icyo ari cyo. Ibyo bikagaruka kuri intervention Frank yagize kugira avuga ati amazi meza ni ayahe? Amazi meza si ni ayahe koko? Ese ni amazi yose avuye mu butaka agaca mu gitembo, ayo ni meza? Ndakeka ko atari yo meza kuko badusaba kuyateka. Amazi yujuje ubuziranenge, amazi ari kuri kiriya kigero baduha cya 70 ni ayahe? Ibyo ni ibibazo twatekerezaho. Mbona rero wenda muri iyi nama icyo biri budufashe kongera gutekereza ku kintu cy'uruhare rwacu mu gufata neza ibikorwa remezo dufite. Nk'uko babivuze muri politike yo gufata neza amazi, gufata uruhare rwacu, management y'amazi iri mu biganza by'inzego z'ibanze. Ikindi Frank yavuzeho kijyanye na planning mu bikorwa remezo cyangwa no mu planning iyo ari yo yose, bigaragaza ko igiye ifite akantu kabura. Iyo amazi atanzwe mu mudugudu, wenda azanywe na projet runaka cyangwa se azanywe na leta, batekereza gute ku burambe bw'ayo mazi? Kuko ntekereza ko amazi aje bakayashyiraho bagafungura amazi bagakora umuhango bakigendera, ariko bakaba batabigeze batekereza ku buryo ayo mazi azaramba akabaho imyaka 50 atangiritse, biba ari ikibazo. Icyo kiba ari ikibazo cya planning, ikibazo cy'iteganya igenamigambi biba rituzuye batatekereje kuri icyo kintu. Aba rero mbashimiye, ngira ngo mukomeze mutekereze namwe kuri ibyo bibazo. Aho hubatswe kano cyangwa se ivomero, ariko kubera kudafatwa neza hakaba hari ibyatsi, hakaba hari ibyondo, akabaza atari ko inzego z'ibanze cyangwa se n'abayavoma uruhare rwabo ni uruhe? Ntabwo bashaka gushyira responsabilité ku bandi. Numva ari igitekerezo cyiza, gusa icyo nashaka kongeraho hano, biragaragara ko bari abantu bakeneye ikangurambaga yo kubumvisha akamaro k'amazi no kubumvisha ko bagomba kuyafata neza. Numva rero ikangurambaga aha muri iyi nama twaza gufata umwanzuro w'uruhare sosiyete sivile yakora kugira ngo yunganire imbaraga cyangwa Nitwa Serwanza Faustin, hagarariye RALGA n'ishyirahamwe ry'uturere n'umujyi wa Kigali. Nyuma ya presentation zakozwe n'ibiganiro, ibitekerezo abantu bagiye bungurana, biragaragara ko ibintu bijyanye n'amazi, isuku n'isukura bifite akazi kenshi cyane, buri wese yagiye bigarukaho. Nkaba mbona rero bikwiye guhuzwa n'uburyo akazi gapanze mu karere. Ndashaka kuvuga abakozi bahari, niba ibyo twavuze byose twifuza, imishinga myiza yose ihari, gahunda y'uko muri 2017 buri munyarwanda yaba ashobora kugira access ku mazi meza, birakwiye ko habaho gusesengura no kumenya akazi karimo uko kangana no kumenya abagakora uko baba bangana. Nkaba rero mpamya ko uko biri uyu munsi hari byinshi cyane twifuza n'ibyo twifuza kuzageraho mu gihe runaka. Icyo kintu tutakirebye neza bishobora kutugora wenda kubigeraho. Icyifuzo cyanjye rero ni uko habaho icyo kintu kimeze nk'isuzuma, assessment, yo kuvuga ngo turifuza ibingana iki, harimo akazi kangana iki, kakorwa mu gihe kingana iki, abantu bakenewe kugira ngo bigerweho baba bangana iki, bafite n'ubumenyi bumeze bute, nk'uko nacyo kigeze kuvuga. Ntabwo rero navuga ngo abahari ni bakeya muri ubu buryo, hakenewe umubare uyu n'uyu. Yewe nabonaga hakenewe inyigo yo kugira ngo icyo kintu gisobanuke neza. Icya kabiri, Albert, hari
icyo yaravuze kijyanye n'uruhare rwa sosiyete sivile mu kugira ngo aka kazi kose kazashoboke, umuturage agire uruhare muri biriya bikorwa byose twifuza, akarere gakora akazi gasabwa, leta muri rusange. Nkaba mbona sosiyete sivile uru rwego yashoboye gutekereza rwo kuganiriramo, kunguraniramo ibitekerezo no gutuma abantu bumva ibibazo uko biteye, ibisubizo bishobora kuboneka n'uruhare babigiramo, bidakwiye kugarukira ku rwego rw'igihugu, kuko ibisabwa gukorwa biri mu baturage, biri mu mudugudu, ntabwo biri i Kigali. Inama yo mu mubano rero simpamya ko yakemura biriya bibazo twabonye biri mu midugudu, hari n'ibyo tutabonye. Nashakaga rero gutanga igitekerezo cy'uko habaho uburyo sosiyete sivile yaba active no ku rwego no mu nzego z'ibanze, cyane cyane ku rwego rw'akarere. Nkaba nashakaga kuvuga ko hari urubuga rwiza ako kazi kakorerwamo, Joint Action Development Forum, JAF, ku rwego rw'akarere irahari, ishobora guhuza abantu benshi bashobora kugira uruhare mu kugira ngo ibintu bitungane nk'uko twabyifuzaga. Ariko icyagaragaye muri iyo JAF ni uko uburyo ikomatanya ibintu byinshi, guturuka muri planning, guteganya ibikorwa, gukurikirana ko bikorwa n'iki byose, usanga bigeraho bikavangavanga, umuntu akabura icyo akurikirana neza. Ubwo rero ku rwego rwa JAF, sosiyete sivile mbona yagira akamaro cyane, ari uko habaho itsinda muri JAF ryiga ku bibazo nk'uko uyu munsi twafashe umunsi kugira ngo tubitekerezeho. Ni ukuvuga ko JAF yaba ifite amashami, ayo mashami hakaba irireba uburezi, hakaba irireba amazi, hakaba ibyiciro byinshi binyuranye by'ubuzima bw'umuturage. Noneho muri ayo matsinda hakaba harimo n'irijyanye n'ibibazo twize uyu munsi, aho dushobora kumanuka mu turere twaturutsemo, byaba ari n'imiryango ifite amashami, tugahura nk'uko twahuye uyu munsi, ibi bitekerezo tukabyungurana, noneho turimo kugana kuri tere, kuri realite kurusha uko twabivuga. Wenda nk'uko Albert yigeze kuvuga ati biragoye no kwemeza ikintu ubyumviye i Kigali undi ari ahandi, noneho tukaba turi hafi yabyo, dushobora kuvuga tuti icyo nicyo koko, tukagifatira umwanzuro tuzi uko kimeze. Nkaba rero nagira ngo nsabe ibyo bintu bibiri, ibijyanye no gusuzuma akazi kari ku karere no mu nzego z'ibanze muri rusange, ubundi byakabaye byiza ibyo tuvuga biri ku murenge. Bufite inshingano harimo yo guhuza umuturage na leta, hakabamo n'iyo kugenzura ibigo bya leta imikorere yabyo mu rwego rwo kunoza serivisi ibyo bigo biha abaturage. Muri icyo gikorwa rero cyo kugenzura, byagaragaye ko ibigo bya leta biba bifite polisi, amategeko, bikoze neza, ariko ugasanga bidatanga umusaruro mwiza ku baturage, bigaturuka ko bikorwa ariko hakabura suivi. Byagiye bigaragara mu bikorwa bitandukanye, ngira ngo uhagarariye Minefra arabizi, hari nk'aho hagiye hagaragara ko habaye nka expropriation, ariko wakurikirana ugasanga ibibazo bigaragaramo ntabwo babizi, bya bindi bigera ku muturage, abaturage ba complaininga, ugasanga harimo gap ariko hadakorwa monitoring and evaluation. Ibi byose rero twigiye hano n'ibitekerezo twatanze, mbona ko hakwiriyeho gukazwa ingamba zo gukurikirana ibikorwa na gahunda leta iba yashyizeho kugira ngo bishobore kugirira akamaro abaturage. Murabizi hari gahunda zitandukanye twagiye dusuzuma nyinshi, ubudehe, za VUP, ugasanga iyo ugeze hahandi ku mugenerwabikorwa wo hasi mu mudugudu, ugasanga ntabwo ibyo bikorwa bimugeraho neza, kubera yuko
aboherejwe za polisi n'aya mategeko bashobora kuba batanabyumva neza. Rero igitekerezo cyanjye kikaba habaho awareness campaign, hakabaho no gukurikirana ibiba byashyizwe muri polisi. Murakoze. Ishuri rikundira abarezi Kigali Institute of Education, abakandi naje nyihagarariye. Mfite ibibazo bitatu ariko mu by'ukuri si ibibazo, ni ibitekerezo ngira ngo ngeze kuri societe civile, ariko hari n'ibindi numva bireba minisiteri zitandukanye cyane kuba bifitanye isano na politiki cyangwa na strategy rusange z'igihugu. Icya mbere ni ikireba amazi y'imvura. Yego cyabajijwe cyanasubijwe ariko ntabwo igisubizo giye kubwanyu numvise cyuzuye. Nagira ngo ntange proposition yuko habaho ku rwego cyane cyane rw'amashuri ingamba zo kureba uburyo amazi y'imvura yafatwa. Cyane cyane turazi ko dufite ibigo byinshi by'amashuri primaire, tukagira ibigo byinshi by'amashuri secondaire, tukagira n'amashuri makuru menshi, kandi nimukora turi mu gihugu muzasanga hafi aho hose nta reservoir zibaho, yemwe nta n'imireko ibaho. Amazi y'imvura yose uko yakabuye niko yose yigendera akajya mu nzuzi, mu biyaga, akazarangiza urugendo mu nyanja. Nk'abarundi rero byaba byiza ko leta yashaka uburyo, yareba uburyo muri politiki na strategy yayo yakwankuraje ibyo bihugu byose by'amashuri kugira izo reservoir no kugira iyo mireko, bityo mbese bigakemura icyo kibazo cy'amazi y'imvura, ariko bikabera n'urugero abaturage bose bo mu cyaro, baba abahinzi basanzwe cyangwa se baba n'abandi bakozi cyangwa abandi bantu batahaye. Icya kabiri ngira ngo mvugeho ni ikireba za kano. Kano mu by'ukuri ni system ya kera, kuko niba nibuka neza simpuze cyane ariko deja ndibuka ko dutangira nka primaire kano zariho ko zubatswe ku bw'abakoloni mbere ya 50. Icyo mvuga rero ni ikindi kuri kano ni system kugiye wenda yubakwaga yariyo, ariko mu gihe tugezemo gihe mbona atari yo kubera impamvu ikurikira. Wimagine system yo gufata amazi uvanye mu musozi, igice kimwe wenda nka 2% akaba ari yavomwa, andi mazi yose agatemba kuva muri 50 kugeza ubu ngubu muri 2012. Urumva ko hageza metero cube zitagira ingano, zitabarika. Fata rero nk'umusozi uriho za kano 3, buri kanda ariko buri munsi, buri kwezi, buri mwaka wohereza amazi. Murumva mbese mu by'ukuri ko hari mismanagement, hari imicungire mibi y'ayo mazi yo mutungo wamere Imana yaduhaye. Nk'abaro nifuzaga yuko mu bizakorwa mu bitekerezwaho twakwiga n'uburyo hakorwa inyigo y'ukuntu ayo mazi ari amazi aturuka muri za kano yacungwa neza. Kwigowe na nk'uburyo twakora ikintu kimeze nka reservoir cyajya cyakira ya mazi atakoreshejwe, kugira ngo wenda zongera be recycle, yongera asubire muri circuit ya consommation, cyangwa se akoreshwe haba muri irrigation cyangwa se mu yindi mirimo. Ariko twe gufusha ubusa za metero cube zitabarika kandi tubiri turaho ngaho tureba. Gira ngo ya foto mwabonye mu kanya yabyerekanye. Icyanyuma nagira ngo mvugeho ni ireba isuku y'amazi. Ni byiza ko twese tuvuga ko twifuza ko abanyarwanda 100% muri 2017 bazaba bagirwaho n'amazi yasukuye. Ariko nkibaza ndetse tubuye mfata urugero rufatika hano muri Kigali, uretse laboratoire nzi yari ya Kimisagara ishobora gupima amazi bakakubwira ati aya mazi kuko ni meza ashobora kunyobwa. Hari ahandi muzi yo laboratoire nge nta nzi. Uvuyiro muri Kigali mu cyaro rwose nababwiza ukuri ko amazi tunywa ntugutomboza gusa. Ese mbona umuntu yanavuga yuko ari Imana mu by'ukuri irinze abanyarwanda, kuko nta system fiable nimwe nzibaho mu cyaro ifasha abantu kumenya niba kuko amazi banyoye ari amazi potable cyangwa niba atari potable. Nkabaro numva ko byaba byiza ko nigeze no kubibwira Kabarisa muri kapozo ka kare, ntirumvaga byaba byiza ko haba system yoroheje wena nka instrument bari abakanyamigezi bakora mu mirenge bajya bifashisha kugira ngo bapeme amazi, yawe muri kano, yaba ari mu matuyo, yaba ari mu minamba bavoma n'ibiki, nibura bakamenya ko yamazi kuko bagiye gukoresha ari amazi yanyobwa cyangwa se niba atanyobwa. Bon, nagira ngo mpindira aho ngaho kuko yego leta yakoze byinshi kandi ngomba kubishimirwa, ariko nkuko mubibona inzira yacyari ndende. Murakoze.
umwe batuma umwana amazi n'uyu munsi iyo mageze nsanga iyo kano ikimena amazi ku manywa na nijoro ukibaza metero kibe zimaze kumeneka mu myaka 30 n'ingahe ngewe maze n'indi wenda zizameneka imbere ukumva ko ari nyinshi cyane ugasanga ko rero ari amazi ameneka y'amakano ni menshi cyane ndakijyanisha n'amazi dufite amanuka mu misozi hari n'abatumva ukuntu u Rwanda dushobora kugira ikibazo cy'amazi mu misozi haramanuka amazi agenda agatemba agapfubusa ariko twebwe tuba tuvuga ikibazo cy'amazi mu kureba ibyo by'amakano harebwa n'uburyo ki amazi dufite amanuka mu misozi ndetse amenshi abava mu masoko ariko akagumya agenda gutyo uburyo ayo mazi nayo yafatwa akabyaza umusaruro mu buryo bwo gukoreshwa n'abaturage ariko nanone bitabaye amakano ahora yamena ahubwo akagira uburyo ari managiti uburyo afungwa agafungurwa umuntu uje kuvoma agafungura yagenda agafunga tukaba tuzi nibura ko iyo reserve yo tuyifite ikindi ni icyifuzo nashaka gutanga cyangwa se igitekerezo mu by'ukuri byagaragaye ko hari ibibazo byinshi birebana n'amazi mu kubura cyangwa se mu bikorwa remezo byayo bitameze neza ibyangiritse ibyakozwe bigapfa bikabura gikurikiranwa hirya no hino muri kwe zose z'igihugu ugendeye ku bibazo bamwe bari mu isare babajije ukagendera ku ma SMS yoherejwe n'abaturage bakurikira ikiganiro kuri radio cyangwa se nayo babahamagaye menya ntabo ariko ikigaragara nuko hari ibibazo bijyanye n'amazi kandi amakuru akenshi akaba atagera ku nzego yagombye kugeraho kugira ngo ibyo bibazo bikemurwe natanga igitekerezo niba bishoboka niba byaba minefura ariko numva yaba minefura kuko niyo ikora coordination y'inzego zose ziri mu bijyanye n'amazi nibura niba bishoboka ko hajyaho umurongo utishyurwa wa telefone bashobora guha abaturage nibura bakajya babasha kubagezaho amakuru arebana n'ibibazo bafite iwabo mu midugudu birebana n'amazi batubwiye ko hagiye hari sitasiyo za Ewasa zitandukanye hirya no hino ku turere aho abaturage bashobora kwiyadresa bakaba batangaho ikibazo ariko ntacyo niyo bariya bakimenya ariko nibura n'urwego rukora coordination rukaba ruzi amakuru hari umuturage wagaragaje ikibazo iki n'iki uri runaka ku buryo niba no muri coordination minefra cyangwa se niba ari Ewasa ku rwego rw'igihugu bashobora gukurikirana ya sitasiyo ya Ewasa iri hariya bakamenya ko nibura ikibazo abaturage runaka bagaragaje koko cyakurikiranwa kuko hari nubwo abaturage bagaragaza ikibazo iriya miyoboro yagaragajwe yapfuye amavomo hari ubwo baba baragezeyo kenshi bakabigaragaza bakabivuga ndetse hakaba n'abandika uzakurikira amakuru akenshi yasamuye kuri radio Rwanda yarangiye iyo basoma nuzivuga ngo abatwandikiye haba harimo abaturage bagaragaza ibibazo byabo by'amazi byabo by'imihanda ariko akenshi hari igihe bigarukira hariya ariko nibura urwego rushinzwe coordination nibura rubashije kumva andirect abaturage bavugana narwo babigezeho ibyo bibazo by'amazi akaburyo bwo kubikurikirana na za station za Ewasa ziri decentralisé biriya bibazo byagenda bikemuka kuko ibyinshi nta amafaranga menshi ariyo bikeneye kugira ngo bikemuke akenshi ahubwo bibura gikurikirana murakoze cyane watubwira izina ryawe nitwa Munyaneza Tasie Murera Rwanda Civil Society Platform mu Bugesera agira ikibazo cy'amazi kubera ko hashyuha cyane akaba hari ibiyaga bityo bakaba bavuma kenshi ibishanga noneho hahozemo imiyoboro y'amazi yarashinzwe kera na AIDER ngirengo ubu haje sosiyete bita Sojeya niyo yaje gukora amazi mu bishyashya noyo yikurikira umuhanda umwe gusa hanyuma izindi robine zari ziri mu mpande zose irazinyura ntiyazishyiramo amazi ubu zarasibamye ugasanga batojya bakora ingendo nk'amasaha nk'ayo bajya kuvoma mu kiyaga mu gihe turwanya kugira ngo tunywe amazi meza bakabivomera ibishanga benshi ntibaza icyo yose teganyiriza aho hantu hahoze amazi yari AIDER akaba harasibamye abatojya kwa benshi bavoma ibishanga ugasanga abavoma ya robine ari bakeya sinzi icyo yose aho hantu bateganyiriza murakoze nazo zisa cyangwa se zifitanye isano n'ibyakunze kubarizwa ahangaha muri sale imwe iravuga iti aha ni ku bahinzi ati ikibazo cy'amazi numva cyakemuka mu gihe hashyirwaho uburyo abahinzi bashyiriweho uburyo bwo kuhira imusozi ni nkaho agaragaza ko kuba abahinzi batagira uburyo bwo kuhira imusozi ari byo usanga byigeze kugaragazwa mu kiganiro yuko hari igihe barwanira amazi abahinzi hanyuma hari undi wohereje ubutumwa avuga ati gusana no gukora amazi ni
igitekerezo cyiza ariko abayafite nabo bagomba kwibuka kuyateka mbere yo kuyanywa kugira ngo iyo nisukura mwagarutseho mu biganiro. Undi aragira ati ibijyanye no gusukura byarayoberanye, hari za kandagira ukarabe zabaye umurimbo ku biro by'imirenge, ati birababaje, ati ni urugero rubi kandi kuko mu rusya kongwa n'ingasire. Yanyu biravuga ngo nimutubwire uburyo ba rwiyemezamirimo bazakodesha amazi badahenze abaturage muri rya kurikirana bikorwa mwavugaga. Ati ndi mu murenge wa Gatumba nubwo natwe nta mazi turabona. Ni muri make izo ngizo nabashije gukusanya. Mbere kuri Faustin Bariga, akurikije ibibazo bibazwa, kuri we ndibaza ko si n'ibibazo bibazwa gusa kuko Rariga n'urwego ruhuza uturere ruzi neza structure cyangwa uko uturere duteye n'abakozi bemererwa na minisiteri ishinzwe n'abakozi ba leta, ndumva abizi. Avuga ko urebye ibibazo abakozi bashobora kuba ari bakeya, nubwo nanjye ngo umuntu yakoze, ariko kwemeza ko abakozi bari mu turere n'ibyo bagomba gukora bitahuye, cyane cyane akazi ari kenshi abakozi bwa bakeya. Nubwo nanjye ngo umuntu yakoze, ariko biragaragara ko ariko bimeze, kuko urwego rw'amazi nk'uko twabivuze rukorera muri decentralisation. Ibikorwa no kubikurikirana, akarere niko kabikora kakanabikurikirana, izindi nzego zikaza zibunganira. Ariko iyo izo nzego zije mu buryo bwo kuza kunganira, urahagera akenshi ugasanga wunganira ntumubonye, ariko ukamubura umubona kuko haba hari akandi kazi bamushinze kandi nakagomba gukora. Ibyo rero nk'uko bivuze, iyo nyigo rwose yakorwa, hanyuma igaherwaho abagira ubuvugizi ku nzego zibishinzwe, bakaba bagira ubuvugizi biramutse bigaragaye koko bivuye mu nyigo ko abakozi ari bakeya. Hari ikindi nacyo numva tugira inama mu rwego rwa decentralisation, ibikorwa biri hariya, uturere dushinzwe kubikora no kubikurikirana turi hariya hasi, inzego zibafasha yenda zirana i Kigali, n'urwego rwa societe civile abenshi turana i Kigali wa mugani. Icyifuzo cy'uko zamanuka zikagira inama abaturage zibegereye, numva ari icyifuzo cyo gushyigikirwa. Aha mboneraho no gushimira Rariga, kuko mu ntango z'uyu mwaka Rariga yahujije abadirecteur bashinzwe infrastructure mu turere, bakoze inama y'iminsi 2, bamara indi minsi 2 bajya kuri tere kureba. Inama igamije kuvuga ngo mwebwe abadirecteur mushinzwe ibikorwa remezo, cyane cyane amazi n'uba bayihaseho, ibibazo ugira mu karere kawe, yenda undi afite ikibazo gisa gikemuye, waba waramenye uko yakemuye kugira ngo nawe udatinda mu bibazo, ahubwo uhita ukoresha ubwo buryo mugenzi wawe yakoresheje. Bamaze hafi icyumweru bari hamwe, tukaba tubishimira Rariga kuko tubibonamo ya capacity building twavugaga, kandi byabya umusaruro. Icyo nakubwira wajya kubwira Rariga nuko nyuma yaho iyo tugiye mu turere tugiye kureba ibikorwa bitandukanye n'abadirecteur, hari ukubwira ati iki twagikemuye gutya kuko akarere runaka kaduha inspiration.
nkaba mbigushimira. Urundi indi mpanuro niyo twahawe na Christine ukora mu rwego rw'umuvunyi, avuga ko politike zikorwa neza cyane, ariko mu buryo babonye mu rwego rwo gusuzuma inzego za leta ko bashinzwe gusuzuma, ngira ngo banashinzwe no kujya kuzigira inama, ari rwo rwego atugiremo inama yo gukora suivi. Ibyo nabyo ni inama utugiriye, ariko icyo navuga ni uko na suivi ikorwa, ariko yenda wabihuza n'inama Rariga tugiriye. Iyo suivi abakozi bashobora kuyikora mu rwego rw'ere, iyo babaye bakeya akazi ari kenshi birumvikana ko ibidahagije. Ewasa na Minefa barabafasha muri suivi nk'uko biri mu nshingano, ariko ntekereze ko ibyo Rariga yatugiriyeho inama, iyo nyigo nikorwa bikagaragara ko abakozi babaye bakeya, minisiteri ishinzwe abakozi ba leta ikaba yashaka uko ibongera bijyanye n'amikoro ya leta yo kubashakira ubushobozi bwo gukora ibyo. Niyo suivi yarushaho mu cyaro n'ibindi bintu. Ibyo bikavuga ko ubuziranenge bw'amazi bushobora kuba butuzuye. Ubundi aya mashami ya Ewasa yose bafite laboratoire. Aya mashami ya Ewasa yose uko muyazi abafite laboratoire ipima ayo mazi. Ntabwo amazi atangwa Rusizi n'amazi atangwa Musanze bazana amashantiyo hano muri Kigali, kuko hari n'igihe hari n'amasaha ababazwe ku buryo iyo shantiyo igomba kuba yapimwe, ayo masaha arenze habaho ikintu cya deterioration. Mu masitasiyo yose, mu mabranche yose ya Ewasa harimo laboratoire. Noneho ubwo yenda cyari igice kimwe, ariko mu laboratoire ahantu hatoya mu cyaro hanini bimeze biti. Numva ari impungenge wari ufite kuri branche ko hari izo za laboratoire, ariko zikaba zikorera mu mijyi. Icyaro aricyo kirimo abantu barenze 90%, ko bimeze gute? Si handi amazi si mabi. Mu hashize imyaka 2 ubundi amazi yo mu cyaro, yenda mbere yo kuvuga uko apimwa amazi yo mu cyaro, ubundi ama-etude, mbere yo kugira ama-etude baba barebye ubuziranenge bukanakosorwa. Entretien biteganyijwe ko igomba gukorwa buri mezi 6, haba ari koza ibigega cyangwa n'ahandi ayo mazi aca. Ariko ibyo ntibihagije. Amazi hagati aho ashobora kwandura rwose, ndabyemera nawe. Ashobora kwandura kuko aho wafashe amazi uyu munsi bafashe ari ishyamba, ejo bahubatse hamanutse umuvu. Ubwo rero Minefra mu myaka ishize murazi neza yuko Ewasa ikiri rekorwaswe yagiraga karite y'amazi mu mijyi, ariko noneho mu cyaro ari imicungire. Twari uturere dufatanyije na Minefra, kandi Minefra ifite laboratoire imwe iri aha mu gishanga. Laboratoire imwe, ngaruka ku mpungenge zawe, ntabwo yari gukemura amazi yose yo mu cyaro.
ibyabaye kwari ukuvuga ngo nubwo EWASA ishinzwe imijyi, amashami ya EWASA ikaba ifite laboratoire, ni urwego rwa leta. Izo laboratoire zigomba gukoreshwa nazo zigapima n'amazi yo mu cyaro, kuko EWASA n'urwego rwa leta, ubwo bushobozi ni leta yarubahaye, bwa bushobozi igomba kubukoresha kugira ngo buhe serivisi abanyarwanda bose nabo mu kigo cyacu, hanyuma tukakorana tukagerageza kureba ibikwiye gukorwa kugira ngo wenda naragaza dufasha mu tundi turere twose, tukareba ukuntu izo uturere twose twamenya ibikwiye gukorwa mu rwego kugira ngo bashobore kubona ikibazo cy'amazi bashobora kukimenya neza ukuntu cyakemurwa, kuko niba mu by'ukuri nk'uko yavuze hadakoze assessment biragoye ko twazagera kuri iriya ntego twifuza kuzageraho. Ibyo rero ni ibintu uturere dukwiye kwangurira tukabikoraho. Hanyuma ikindi nashaka kuvuga ni ibyerekeye ku byerekeye amazi y'imvura, nk'uko Professeur Gatera yavuze. Amazi y'imvura ni gahunda ikomeye muri leta twashyizeho imbaraga, uretse no muri EWASA n'ahandi hose no mu kigo no muri Minisiteri yacu y'Umutungo Kamere. Gufata amazi y'imvura ni ibintu twangurira abantu kandi muri strategy mu ngamba za leta. Ubu turimo turagerageza kureba ko za banke n'abari bafite amatanki twakorana, bagakorana n'uturere bakareba ukuntu bafasha abaturage ku buryo abaturage bashobora kubaha inguzanyo, noneho bagashobora kwishyura ikigega ku buryo bashobora kukishyura wenda nko mu gihe cy'umwaka wose, bakishyura amafaranga dukeya, hanyuma bakabona icyo kigega bakaba bafata amazi. Abadashoboye, abadafite ubushobozi bwo kugira ngo bashobore kwishyura, tukabaha ibigega byoroshye, ibigega bidahambaye ku buryo bikozwe mu cyo bita material local, hanyuma bagashobora gufata amazi, kubera ko aha buryo tekinoloji zerekana ko bishoboka ko ushobora gufata amazi ukoresheje ikigega kidahambaye kidahenda cyane. Ibyo rero nibyo dukora, tukageza ku baturage tukabereka izo tekinoloji, ababishoboye bakakoresha cyangwa se abandi bagafata izo nguzanyo. Ikindi rero nashaka kugarukaho ni kiriya cyo gufata ari amazi aba kuri za kano, amazi akomeza kuducika. Twe muri Minisiteri y'Umutungo Kamere uko tubyifuza cyane cyane mu rwego rwo kubungabunga amazi, ntabwo twifuza ko amazi akomeza gusesaguzwa. Icyo tuvuga mu cyongereza water storage, ni ukuvuga kubika amazi mu gihugu cyacu tukabona amazi menshi ahagije. Iyo muri gahunda za priority muri strategy ziri mu ngamba za Minisiteri, ni ukuvuga ntabwo twashobora gukomeza kubona amazi asesagurwa, kubera ko tuzi ko tuvuga tuti amazi azagera ashira. Ni ibintu bigaragara imigezi n'amasoko agenda ashira. Ni byiza rero ko dushyiraho gahunda zo kugira ngo tubike ayo mazi. Ubwo wenda muri za tekinoloji bizagaragara turi ukuntu amazi nyine abikwa n'ayo yandi akenewe mu binyabuzima ashobore gutemba. Numva ari ibyo nashaka kugarukaho cyane cyane. Naho ubundi gahunda yo gufata amazi amanuka ku misozi, iyo gahunda zirahari. Gahunda yo gukoresha amazi mu kuhira imyaka nayo ni gahunda za Minisiteri y'Ubuhinzi zikomeye ducyariza gushyira imbere. Muri rusange ibitekerezo ni byiza, cyane cyane kiriya cyo kuvuga kiti nibura hakwiye kujyaho urubuga rwo kugira ngo abantu bajye batanga ikibazo. Ntekereza ko byari twabikwiye no gukomeza tukareba ukuntu iyi platform yakomeza ikabaho, nubwo itabaho mu rwego rwa physical, ikabasha no kubaho mu rwego rw'ikoranabuhanga. Abafite ibitekerezo cyangwa se ibibazo bakaba babyohereza, abantu bose bakabibona kuri internet, tukabona ibyo bibazo uko biteye. Abafite uruhare mu kubikemura bakabikemura, abashaka kumenya bakabimenya bakabibona. Noneho nk'uko twifuza participation y'abaturage bose mu rwego rw'imicungire cyangwa se mu rwego rwo kubungabunga umutungo kamere, bakadufasha tugafashanya, tugashyira hamwe tugatanga ibyo bibazo dukoresheje ikoranabuhanga, tugashobora kubibona, tugashobora kubikurikira no kugerageza kubona ibisubizo byabyo. Murakoze. By'umwihariko Kozana Yaramba Albert wo muri Minifra, Bwana Vincent Paul Kabarisa wo muri Minerena, Dr. Kagaba wari uhagarariye société civile, na Boniface wari uhagarariye société civile ku biganiro byiza batanze, ku buryo bashoboye no gusubiza ibibazo bimwe na bimwe byagiye bibazwa. Ndagira ngo nshimire mwese mwaje muri iyi nama y'uyu munsi ku bitekerezo byiza mwatanze ndetse n'ibibazo mwagiye mubaza. Tukaba dufite icyizere rero yuko
bitarangiriye ahangaha, ahubwo aguma ku buryo kugira ngo ibyo twavuze byose ahangaha imyanzuro tubuze gufata ibe yakurikiranwa kugira ngo dufashe turebe ko iyi gahunda yo kugeza amazi meza ku baturage ko yakomeza igatera imbere, cyane cyane tugamije yuko muri 2017 iyo gahunda yabaye muri iki kiganiro kandi nk'uko babivuze izakomeza gukorerwa ubugororangingo bivuye ku bitekerezo bizava ku bari muri iki kiganiro, hanyuma yazamara kunozwa neza ubwo ikemezwa nk'imyanzuro y'ibiganiro by'uyu munsi. Imyanzuro rero y'ikiganiro ku mazi, isuku n'isukura, hoteli Umubano tariki 21 Ukuboza 2012, none ku wa gatanu tariki 21 Ukuboza muri hoteli Umubano habera ibiganiro byateguwe na platforme ya société civile y'u Rwanda ihuza inzego za leta zishinzwe ibirebana n'amazi, isuku n'isukura, abafatanyabikorwa batandukanye n'imiryango ya société civile itandukanye, hagamijwe gusesengura ikibazo cy'amazi, isuku n'isukura no gufatira hamwe ingamba zigamije kunoza imibereho myiza y'abaturage. Abari mu biganiro bafashe imyanzuro ikurikira. Umwanzuro wa mbere, hakwiye kujya hakorwa inyigo zimbitse mbere yo gushyira umudugudu ahantu runaka, kuko hari aho usanga umudugudu utuwe n'abaturage ariko ugasanga kuhageza ibikorwa remezo birimo n'amazi bigorana cyangwa se ibinashoboka. Uwa kabiri, hakwiye ikurikirana rya hafi kuri ba rwiyemezamirimo bahabwa akazi ko gukora ibikorwa remezo by'amazi kugira ngo ibyo bakora birambe kandi bifashe umuturage koko. Ku birebana na garanti, ngo ni icyizere iyo mirimo iba yakozwe itanga, sustainability, uburambe bwabyo, ndetse na access uko umuturage abigeraho kugira ngo abikoreshe, mu rwego rwo kwirinda iyangirika rya hato na hato ry'ibikorwa remezo by'amazi, aho usanga bimwe mu bikorwa remezo by'imiyoboro y'amazi bikora igihe gito cyane nyuma yo gukorwa ubundi bigahagarara kandi ntibinasaba. Umwanzuro wa gatatu, hakwiye ihuza n'ikurikiranabikorwa rihamye ry'inzego zitandukanye zirebwa n'ikibazo cy'amazi, Minefra, Minirena, Ewasa n'ibindi, kugira ngo ibikorwa n'izo nzego ku birebana n'amazi birushaho kunganirana mu gukemura ikibazo cy'amazi. Umwanzuro wa kane, ibyemezo bigenda bifatwa ku birebana n'ibikorwa remezo by'amazi bikwiye kujya bishingira ku byifuzo n'ibitekerezo by'abaturage, hagamijwe kwirinda gukora ibikorwa bitwara amafaranga menshi ariko ugasanga bidakemura ibibazo nyirizina by'abaturage. Umwanzuro wa gatanu, leta ikwiye kongera amafaranga mu ngengo y'imari ateganirizwa ibikorwa byo kugeza amazi meza ku baturage, aho kugenda agabanuka kandi ibibazo by'amazi bikina urusobe nk'uko byagaragajwe. Igenamigambi kandi n'igenwa ry'ingengo y'imari bikwiye byose kujya bishingira ku bitekerezo n'ibyifuzo by'abaturage. Gatandatu, hakwiye kujyaho urubuga ruhoraho ruhurirwamo na leta, abikorera bafite amazi mu nshingano zabo ndetse n'abaturage, société civile, ruganirirwamo ibibazo birebana n'amazi, isuku n'isukura. Karindwi, mu rwego rwo kongera umubare w'abatekinisiye mu by'amazi, Minisiteri y'Uburezi ibinyujije mu bigo by'imyuga ikwiye kwita kuri gahunda z'inyigisho zifasha abanyeshuri kwiga ibijyanye no gukemura ibibazo by'abaturage bya buri munsi birimo n'imitunganyirize n'imicungire y'amazi. Umwanzuro wa munani, hakwiye uburyo buhamye bwo gukurikirana ifatwa n'itunganywa ry'amazi, yaba ava ku mazu, ayakoreshejwe n'akomoka ku miyoboro y'amazi ku mihanda, kugira ngo ajye yongera gukoreshwa. Ibyo bikaba byagabanya n'ibiza bikunze guterwa n'amazi atemba. Umwanzuro wa 9, imiryango ya société civile ikwiye gukomeza gufatanya n'inzego z'ubuyobozi mu gukora ubukangurambaga bw'abaturage ku birebana n'amazi meza, isuku, isukura, no kubakangurira uruhare rwabo mu gucunga neza ibikorwa remezo by'amazi bagezwaho. Havuzwe cyane cyane abagore n'urubyiruko, kuko akenshi usanga ari bo abakoresha inshuro nyinshi ibikorwa remezo birebana n'amazi
kurusha abandi. Umwanzuro wa 10, imiryango ya sosiyete sivile ikwiye kandi gukomeza gushyigikira uburyo leta yashyizeho mu birebana n'amazi, isuku n'isukura. 11, hakwiye kubaho isuzuma ry'akazi gakenewe gukorwa ku rwego rw'akarere mu by'amazi, abakozi bakenewe n'abafatanyabikorwa bagomba kubigiramo uruhare, ndetse hakanagaragazwa uruhare rwa buri wese muri ako kazi. 12, leta ikwiye gushyiraho uburyo buhamye bwo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa by'ibiba byateganyijwe muri politike runaka, kuko bigaragara ko politike ziba zanditse neza ariko ishyirwa mu bikorwa ryazo birikemure neza ibibazo by'abaturage. 13, hakwiye kwiga uburyo bwo gucunga amazi ya za kano ameneka amanywa n'ijoro. 14, hakwiye kongerwa umubare wa za laboratoire zisuzuma ubuziranenge bw'amazi. 15, hakwiye kongerwa ingufu muri gahunda yo gufata amazi amanuka mu misozi akajya ahurizwa hamwe agakoreshwa n'abaturage, cyane cyane mu mirimo y'ubuhinzi n'ibindi, aho kuba intandaro y'isuri. 16, ari nawo wa nyuma, Minefra ikwiye gushyiraho umurongo wa telefone utishyurwa wagezwa ku baturage, bakajya bawifashisha mu kugeza amakuru arebana n'ibibazo by'amazi ku nzego nka Minefra cyangwa se Ewasa, mu rwego rwo kugaragaza ibibazo hirya no hino mu midugudu birebana n'amazi bigenda bigaragazwa ku nzego zo hasi, ariko ntibyitabweho uburyo bwihutiwe kandi biba bifite ingaruka ku buzima bw'abaturage. Murakoze. Iyo niyo myanzuro twagerageje kugenda dufata uko ibiganiro byagendaga bijya mbere, ariko uzakomeza gukorerwa ubugororanyi bashingiye ku bitekerezo byanyu, n'ubundi tuzayibagezaho ibitekerezo muzatanga n'ibyo bizongerwamo kugira ngo imyanzuro ya nyuma yemejwe imyanzuro y'iyi nama y'uyu munsi. Murakoze. nonosora kandi umva byari ngombwa, ariko nta bandi turi bwemerera ahari. Nagira ngo tuzazibohereze kuri email zanyu, buri muntu asige email ye hano kugira ngo bamwoherereze icyo wumva ushaka kuzahinduraho, uzagihinduraho ucyohereze muri Rwanda Civil Society Platform. Igitekerezo uzatanga cyose bazacyakira kandi bazanagusubiza kubwira ukuntu ibintu bimeze, na nyuma yaho bazayiboherereza kugira ngo mubone kopi ya nyuma uko iteye. Nagira ngo rero tudatinze nsabe ko twasoza iki kiganiro. Urakoze cyane, ntabwo nkoresha igitekerezo umunota. Ubwa mbere ndagira ngo nshimire abantu bose bagize uruhare mu migendekere y'ikiganiro, nshimira abatanze ibiganiro, ariko nkaba basaba by'umwihariko yuko banategereza ku nzego zabatumye ko rwose tubashimira. Ndagira ngo uyu ni umwihariko w'u Rwanda, aho sosiyete sivile ikorana neza n'inzego bwite za leta. Ngira ngo uwaje ahagarariye Minisitiri Minefra n'uwaje ahagarariye Minirena rwose bazatugereze ku bayobozi babo yuko twishimira imikoranire dufite hagati yacu nabo. Twabatumiye dutinze ariko batwitabye bwangu, kandi mwabonye yuko bagize uruhare rukomeye muri bino biganiro. Abandi nshimira ni abantu bari bavuye mu turere, cyane cyane abo twita DFOs n'abanimateri b'umushinga wa Pima Project, bagize uruhare rukomeye nanone mu byakozwe. Rwose nagira ngo ubufatanye nibwo buzaduteza imbere, kubera yuko urumva ntabwo ushobora gukora ikiganiro mpaka ngiki udafite ibimenyetso, kandi ibimenyetso biba mu giturage, ibimenyetso biva mu bushakashatsi, nibyo biradufasha kugira ngo tuvuge ibyo tuvuga, naho ubundi ibyo twavuga byaba ibigambo. Ntabwo twakwibagirwa abaturage bohereza SMS bakaba bagerageje gutelefona ntibibakundire. Bariya bose iki kiganiro n'ubundi ni icyabo, nirwo rubuga tubaho kugira ngo
bavugane na leta banayereke ko banezerejwe n'ibyo bakorera cyangwa se bayisabe ko yabinoza kurushaho. Turabashimira bose. Abandi rero nabo nshimira ni Radio Huguka yatumye dushobora kuvugana n'abantu bari Nyamagabe turi hano i Kigali. Rwose nayo ni societe civile ko ni radio yashyizweho n'imiryango ya societe civile, ubwo yabaye nanone cya kiraro dukoresha kugira ngo societe civile abaturage leta baganire. Ndabashimiye mwese abari hano muri Nosare batanze ibitekerezo binyuranye byubaka, babajije ibibazo bifite ireme, byose twagiye tubyandika bizajya no muri raporo, kandi iyo raporo ni yanyu. Nkabasaba mbere yuko mpa ijambo udufungira inama, usoza inama, yuko iyi nama yanyu ko ntabwo ari iyacu, mwazayishyiramo ubushake hanyuma mukayinoza. Stanislas Kamanzi ngo tubashimire ari abari hano muri sare cyangwa se abadukurikiye kuri radio. Cyane cyane dushimire abateguye iki kiganiro, iyi platform, kubera ko ni akazi gakomeye bakoze kugira ngo bashobore guhuza nyine nk'uko babivuze inzego za leta n'inzego n'abaturage, cyane kugira ngo tuganire ku kibazo cy'umutungo kamere ukomeye, umutungo tuvuga ko ari bwo buzima twese dufite. Nkaba rero nagira ngo bizeze ko tuzakomeza gukorana igihe cyose muzashobora kuduhamagara cyangwa se natwe igihe tuzabahamagara. Numva ari byiza ko tuzakomeza kujya dukorana kugira ngo turebe ko intego yacu dushaka kugeraho kugira ngo tubone amazi meza muri 2017 dushobora kwigeraho. Hari ibibazo byinshi nk'uko mwabibonye, hari ibibazo bijyanye ntabwo ari ngombwa kujya kubisubiramo, tumaze umunsi wose tubiganiraho, ariko nk'uko bamwe babyifuje, icyangombwa ni uko tumenya aho tugana, tukamenya uko tuzagerayo, tukamenya ikibazo uko giteye, hanyuma tugakoraho, tuhura tukareba nyine uko aho tugeze dukora dushyira mu ngamba iyo twagiye twiyemeza. Ubu rero turatekereza ko iyi platform itarangira aha, turizera ko muzongera mukaduha urubuga, mukaduha ubushobozi kugira ngo dushobore kuganira n'abaturage, dushobore kuganira n'uturere twose tw'iki gihugu, kugira ngo turebe niba intego tuyemeje turimo tuyigeraho, turi mu nzira yayo. Muri make rero nagira ngo nongere mbashimire, ari n'abantu cyane cyane dukorana mu rwego rwa leta, muri basa cyane cyane n'izindi nzego nyinshi dukorana. Twese mujye mwibuka ko twese tugerageza ngo turebe ko umuturage w'u Rwanda yagira ubuzima bwiza, yagira amazi meza, yagira isuku nziza. Twese tugomba kumenya ko ariyo gahunda tugamije kugira ngo dushobore gufasha abaturage bacu, dushobore kubarwanaho, kandi dushobore kumenya ko n'abandi baturage bose tuzabyara bose bagomba kubona ubuzima bwiza bakagira